Uyu munsi ni urubyiruko 200 rw'abakorerabushake baturutse mu turere dutatu tw'umujyi wa Kigali bahagarariye abandi. Twahisemo kuza kwiga amateka y'urugamba rwo kubohora igihugu, ariko by'umwihariko hano i Kagugu, kuko hari igifaru kiranga uburyo ingabo zari za RPA zarashe iki gifaru cya Kagugu kugira ngo bajye guha umusada cyangwa se gufatanya n'abari muri CND 600. Amasomo ya mbere dukura ahantu nk'ahangaha ndanga amateka y'igihugu cyacu mu kubohora igihugu, ikintu cya mbere twe biratwubaka nk'urubyiruko, bituma tugira commitment irenze twari dusanganywe tugendeye ku iyo twumvise imbaraga bakuru bacu Inkotanyi zakoresheje mu kubohora igihugu, bituma tugira imyumvire yacu izamukaho, bigatuma nanjye numva hari icyo ngomba kongeraho mu mikorere yanjye kugira ngo ndusheho kugira iki gihugu neza kurusha uko kimeze uyu munsi wa none. Ni umwe mu bakorerabushake bari baje kwiga ano mateka y'ahangaha i Kagugu. Tuhigiye ibintu byinshi, dusobanuriwe ukuntu iki gifaru cyari giturutse muri gendarmerie aho yari iri hariya Kacyiru, kije gutega batayo zari ziturutse mu gice cya Byumba kugira ngo kiburizemo Inkotanyi zari zije gutabara abicwaga mu gihe cya Jenoside yakorerwaga Abatutsi, ariko ntibabashije kugera kuri uwo mugambi mubisha bari bafite, kuko Inkotanyi zakibonye imbere zibasha kuburizamo uwo mugambi mubisha bari bafite. Nk'urubyiruko rero byaduteye imbaraga, cyane cyane mu gusigasira amahoro n'ubumwe bw'Abanyarwanda, ndetse no gusigasira cyane cyane ibyagezweho. Iyo urebye no mu bushakashatsi, ingengabitekerezo igaragara mu rubyiruko. Ibyo bintu wabisobanura gute? Ni gute urubyiruko rugaragaraho ingengabitekerezo jenoside yarabaye abo bana batariho? Si ujya ubibona mu bigo by'amashuri? Iyo ngengabitekerezo urubyiruko ruyikurahe? Ni ababyeyi babatoza ikibi aho kubabwira icyiza. Urubyiruko rero mufite amahirwe yo kwiga neza mu kaminuza, mufite amahirwe yo kubona akazi, mufite amahirwe iryo koranabuhanga abakuru bacu, abavandimwe ntibarikoresheje. Mugaragaze ikibi, ikibi kibi kibi, birinde amacakubiri. Niba utumvisha amateka, murajijutse, mwarize, musome, mujye mu bitabo, mukore research, mujye ku ikoranabuhanga, mumenye amakuru y'ukuri. Niba umubyeyi wawe akubwiye ibitari byo, gira undi wegera, ureke kugendera ku ngengabitekerezo, kuko ababyeyi b'ingengabitekerezo barayifite. Mbona ariho n'urubyiruko ruyikomora urwinshi. Ubutumwa nagenera urubyiruko ni uko nababwira birinde kumva ibihuha binyura ku mbuga nkoranyambaga bibabwira ko jenoside itabaye, bibabwira ko Inkotanyi zitigeze zikora akazi ko kubohora igihugu, ahubwo abapfobya jenoside bavuga ko bari bari kurwanira ubutegetsi, ariko ntabwo ari byo by'ukuri. Icyo twabonye kandi nabwira n'urubyiruko kugira ngo babyumve ni uko intego yabo ko ari ukurokora Abatutsi bicwaga no kubohora igihugu kugira ngo bashyireho gahunda y'ubumwe bw'Abanyarwanda.